ikaze kuri Uncle Maina channel. Uyu munsi rero nkuko nababwiye ukwezi kwa munani aya ma airdrop yose hafi ya yose twakoze nibwo azabikuzwa, ko muri kubona za Monorox, za Tonix, hakaba za Dox n'izindi nyinshi mutari kubona hano, wenda harimo za Memfy, za izindi nyinshi cyane. Rero uyu munsi nkuko nababwiye ngiye kubereka uburyo connecting wallet ya Tonkeeper yawe, nkuko ubushize ejo naberetse uburyo bayicreya, none ngiye kwereka uburyo bayiconnectinga. Uburyo baziconnectinga byose ni kimwe, wenda ngiye kubiberekera ku rugero rumwe kugira wenda n'izindi ariko muzagenda muziconnectinga, umuntu wese ufata umutwe cyangwa wenda umuntu wese uri mature ahita abimenya bitewe n'uburyo ikiri cyakozwe. Kandi nzakwibutsa rero gukora subscribe, like na share, byose ko byose bibera kuri Telegram. Ndetse umuntu utarayikora nyibutsa airdrop, umuntu utarakora ubonye ino video bwa mbere agende ku ma video nagiye ntanga mbere, areba ama video nakoze, ama airdrop natangaje, ayakore. Munsi video ndashyiramo na nimero ya WhatsApp cyangwa link ya WhatsApp, link ya groupe, aze kunyandikira. Hari n'izindi wenda mbafite mba narakora video zo kunyandikira nazo nzimuhe azikore, kubera ko birihutirwa cyane. Hasigaye iminsi mike umuntu atarazikora yagira vuba rwose. Uku kwa munani ni ukwezi ko kubikuza, utarayikora nagire vuba akore, ukwezi kwa munani kugere nawe ari kubikuza ajya ku mafaranga ya mining. Munsi rero tugiye gukora icyo bita connect. Reka dukore wenda connect kuri Docs. Kanda open, tugereze gato. Bibutsa ko amakuru yose ajyanye na mining, wenda n'ubundi bumenyi bwose bwa ICT muzamubisanga hano kuri Uncle Maina channel. Byinshi no muzamubisanga. Reka tugereze ifunguke mbere ku buryo connectinga. Reload. Hano twatse muri Docs yacu. Hano batukanda hano kuri connect wallet, gishyikamo kandeho. Hano ahita bagwa mu manani ama wallet menshi, ariko nkuko naberetse yuko twafunguye Tonkeeper wallet. Ubwo iyi Tonkeeper wallet niyo uhita ukandaho ugateza ikarodinga. Wenda aka caution kaje mwe nawe kazaza, ninjye kajeho gusa, sigaye tutegereza bikarodinga. Aho uzakanda kuri Tonkeeper bihite biza gutya birodinge. Ikindi bizagusaba reka tukirebe gikurikiyeho. Fata akanya ariko tugezaho gato, ni nk'iminota 2 gusa. Ngiye kwibutsa kandi umuntu wese utarakora n'ama airdrop nagire vuba akwakwanye ku buryo ukwezi kwa munani nawe azabikuza. Amavideo narakoze ari hanze, nawe narakora nanyandikire kuri WhatsApp cyangwa ajoining WhatsApp group, usiga link muri comment, ajoining WhatsApp group abasangemo andi ma airdrop yandi arimo narakora video. Nagire vuba rwose kuke amahirwe atamucika. Ukwezi kwa munani uko kurya ayo twakoreye. Abana utushyika hano, sorry gato, utushyika hano bakagusaba gushyiramo password yawe. Ngira password
tegereza gato karodinga. Hano bakwereka connect Tonekeeper na dogs, ubona ko ari byo bigiye kwikonekitinga. Uhita ukanda hano handitse connect wallet, kakanda ukongera ugashyiramo password, done. Urabona ko byanditse ko byabaye. Ubu ngubu wallet yawe irakonekitinze. Karisubiremo mbibereke. Urabona hano handitse connect wallet, hahise hajya wallet yacu. Noneho urabona ko hano hari tokeni za dogs 838, ubu zise ziba 1308. Kubera iki? Ukimara connectinga wallet bahita baguha reward ya dogs 1000. Nanze mbibereka hano hasi. Urabona hari n'amatask yose wenda muri bushyika muhite mukora. Aha no kugenda joininga amacano yabo, amatask nk'uko twagiye tuyakora nagiye mbibereka, ngo ukazamuka tera reward. Iyi ni welcome ukinjira, noneho connect wallet bahita baguha 1000 ngizi ziriya baduhaye nonaha. Urabona byose birasobanutse, wallet yacu yabaye connected muri kubibona. N'andi ya drops twakoze ni ukuyikonekitinga, utananditse ahantu hari connect wallet ugakandaho, ugahita ujya kuri Tonekeeper twafunguye, ukayikandaho ugashyiramo password, ugakanda connect, ugahita bikaba byabaye, ukagaruka inyuma. Uko niko byose bigenda. Wenda ugize ikibazo ku yindi ya drop byagucanze, wanyandikira ku buryo connectinga ko byose usanga ari kimwe, bitandukanye mu kantu gato gusa. Ariko kwa hose aba ari ukanda connect wallet, ugahita uhitamo Tonekeeper, ugashyiramo password, bikaba byabaye. Ariko naribi ubwo uramutse ugize akabazo, WhatsApp ndasiga nimero munsi na link ya WhatsApp ya groupe, ku buryo ugize ikibazo wanyandikira ukambaza naribi. Akoze cyane kureba ino video, ndagenda gushimiye. Nibutsa ko iyi channel uzasanga ibintu byose by'ubwenge, ibintu byose bijyana na online money making, ibintu bijyanye na ICT knowledge, ibintu byose bijyanye na ICT skills, ibintu byose bijyanye na mining, mbega ikintu cyose kijyanye n'ikoranabuhanga uzagisanga kuri iyi channel. Wibuke gukora subscribe kugira uzabone amakuru ku gihe ava kuri iyi channel, ndetse nawe enjoying. Akoze cyane, mugire umunsi mwiza. Ciao ciao, ejo cyangwa indi minsi ubwo nzandi kubarekora video, wenda ndikwiye ku buryo turi kubikuza n'ibindi. Murakoze cyane. Mbibutsa ko byose bira kuri Telegram.